turashimira abantu baduteza amatwi banatureba kuri Patches TV. Turi mu kiganiro aho turi kumwe na Padiri Harerimana François, umuyobozi w'ingoro ya Bikira Mariya Ikibeho. Tugiye kuganira kuri Assomption tuziziza ku gatandatu 15 z'ukwa munani. Ni kumwe na Padiri, nagira ngo Padiri tubanze dusenye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Umubyeyi Bikira Mariya nawe yadusezeranyije ko aduherekeza mu buzima bwacu, turi kumwe. Twifatanye rero na Kiliziya yose maze tumwiyambaze aduhagarareho nk'abana be akunda cyane. Ndakuramutsa Mariya, ujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu Mubyeyi w'Imana, uragize usabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Hubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, uko bisanzwe iteka wowe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Mariya utasamanywe icyaha, Dusabe twese Mariya nyina wa Jambo, dusabire, Yosefu Mutagatifu, dusabire, bazina bacu batagatifu, dusabire. ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bakoze Padiri Harerimana François, umuyobozi w'ingoro ya Bikira Mariya Ikibeho. Tugiye kuganira ku munsi mukuru wa Bikira Mariya wa Assomption, ariko turayisesengura twinjire mu ihame rya Kiliziya rya Assomption, turebe Assomption Ikibeho, turebe Assomption muri ibi bihe bya corona, turebe ubutumwa Kiliziya itugenera kuri uyu munsi wa Assomption. Padiri, nagira ngo mbanze mbabaze ijambo Assomption, ijambo ritari Kinyarwanda, mubanze muri igisobanuro cyaryo. Assomption ni ijambo umuntu yavuga ry'inyamahanga, ariko asumere. Ubundi mu Kinyarwanda iyo tuvuze Assomption ni ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya, niryo duhimbaza. Kujyanwa mu ijuru, ntabwo yijyanye. Yajyanywe nande rero? Yajyanywe n'uwo yakoreye, yemereye kuba umuja mu buzima bwe bwose, nta gahato kava ku bandi. Maze uburyo bwe bwo kuba umuja w'Imana, yaritanze wese umubiri n'umutima, maze Imana, Jambo w'Imana yenda umubiri mu nda ye, aravuka, aronka, ararerwa, arakura, atangira ubutumwa yahawe. Nguwo umuja wajyanywe mu ijuru na shebuja, tubyite dutyo. Padiri, Assomption ifite aho ihuriye na Ascension? Ascension ni nyuma y'urupfu rwa Yezu, yarazutse ajya mu ijuru. Ajya mu ijuru, ntabwo yajyanywe mu ijuru nk'uko Bikira Mariya yajyanywe. We yagiye mu ijuru. Jambo w'Imana ni bwa bubasha bw'Imana bwihinduye ubusa kugira ngo asangire natwe ubuzima bwose, ndetse n'urupfu abona uko aruduhandura, n'ubundi rwaraje kudukiza. We rero ajya mu ijuru kugira ngo adukingurire natwe inzira yo kuzahitaha. Murakoze Padiri. Assomption ni ihame rya Kiliziya. Yego. Kiliziya yemeje mu 1950, ariko muri iryo jambo twizihiza iki? Icyo duhimbaza kuri Assomption ni iki? Icyo duhimbaza, urakoze cyane kubaza ikibazo nk'icyo. Akenshi dushobora guhimbarwa, dore ko umubyeyi Bikira Mariya kuko ntawe atahimbaza, ntawe utamwikundira. We wakunze Imana kandi Imana ikamwikundira, nawe ntaho wabona uhera umwanga. Iyo rero tuvuze umunsi mukuru wa Assomption cyangwa ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya, ikintu cya mbere twagombye kumva neza ni uko uwo mubiri wakiriye Imana, uwo mubiri wakoreye Imana, n'uwo mutima wakunze Imana utashoboraga guhera mu mva no gushangukiramo. Icyo twizihiza rero ni uko uwo mubyeyi arangije ubuzima bwe hano ku isi, yajyanywe mu ijuru gusangira ikuzo
n'uwo yakoreye koko kandi yitanze. Mwagira muti iri hame ko ryabaye ihame nyine, papa yaraje arabidutsindira ashwida. Ihame ryose cyane cyane nk'iri ngiri ntabwo rihanuka mu ijuru. Imana ifite ukuntu idutegura, Roho Mutagatifu afite ukuntu ategura abantu. Utekereze ko mu kinyajana cya kane abantu bavugaga iby'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya ndetse bakanarihimbaza. Nyuma mu kinyajana cya 7 hari umuhanga Docteur de l'Église, cyane cyane Yohani Damascene niwe ugenderwaho by'umwihariko. Hari amagambo ashyira mu munwa wa Yezu birashimishije, yavuga impamvu 3 zatumye Bikira Mariya ajyanwa mu ijuru. Impamvu ya mbere avuga n'amagambo uwo Yohani Damascene ashyira mu munwa wa Yezu, yumvisha ukuntu Yezu yari afite ubwuzu bwo kwakira nyina. Aragira ati, mama ngwino. Mbese mumbabarire mbasomere muri makeya akajambo uko yabyanditse muri œuvre complète, none abikuye tumenye ko Yohani Damascene ari Docteur de l'Église, akaba ari wo muri Constantinople. Ingenekereje rero mu Kinyarwanda aragira ati, urakaza neza iruhande rw'uwabyawe nawe. Urakaza neza iruhande rw'uwabyawe nawe. Nk'umwana wibyariye mfite inshingano zo kukunezeza. Uko wantuje mu nda yawe ngwino nkwiture, ngushimire ko wanyonkeje ukangaburira ukandera. Ngwino nkugwiriza ibyishimo mu mutima. Mama, wowe nabereye umwana w'ikinege, ngwino ugumane nanjye. Ayo ni amagambo yashyize mu munwa wa Yezu, ariko wareba ko ugasanga nawe ubwawe ntabwo wacyuza ubukwe ngo ureke nyoko mu bavumbyi. Ahubwo araza agafata umwanya w'ingenzi iruhande rwawe, agategura urugo akizihirwa. Padiri uravuga Assomption ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya, ariko ababihakana cyangwa undi wakubaza ati byanditse he muri Bibiliya, wamusubiza iki? Hari abaje rwose barabimbaza, abagabo 3 basanga ikibeho mu biro. Ndababwira nti rwose mfite igihe cyanjye, ni nacyo nshinzwe aha ngaha, nimwicare mbasobanurire. Babaza bati tubwire ibya Kibeho. Aho nahisemo kubajyana ni hariya ku mbuga y'amabonekerwa, kugira ngo hariya babumva ko n'igishura cya Bikira Mariya gishobora kubakoraho. Twicara rero hari imbere y'ishusho, barambaza bati ariko padi, ikintu gihuruza abantu itimba bakaza Kibeho, watubwira biriya bintu muvuga ngo yajyanwe mu ijuru byanditse hehe muri Bibiliya? Ndababaza ntese mwemera Imana? Bati twemera Imana. Mwemera ko Yezu Kristo ari ijambo w'Imana wigize umuntu? Bati turabyemera. Banzanira ndetse n'ingingo zimwe na zimwe muri Bibiliya, cyane cyane muri Yohani umutwe wa 1. Noneho ndababaza ntese mwemera ko uwabyaye ijambo w'Imana ari Bikira Mariya, ari Mariya uwo nguwo? Bati turabyemera. Ngaho mbwira rero nkuko nari maze kukubwira, mbwira ukuntu wacyuza ubukwe noneho nyoko akaguma mu bavumbyi. Kandi noneho utekereze ni uwabyaye Imana, kuki wamwita umuntu nk'abandi? Umurimo yakoze ko twese duhemberwa ndetse n'inzira y'ubutagatifu, uko wagiye wishushanya n'Imana ariko ubutagatifu bwawe bugenda bungana. Ngaho mumbwire noneho uwabyaye Imana kandi akabana nayo, agakorana nawe kugeza ubwo ndetse amuherekeje i Karuvariyo mu nzira y'umusaraba, ahetse uwo musaraba mu mutima we, Yezu awuhetse ku bitugu no mu mutima. Birumvikana
uwo nguwo wamunganya iki? Nta mwigishwa wageze aho ngaho. Bati ibyo turabyumva. None se byanditse hehe? Ndababaza ntese ibyo Yezu yavuze n'ibyo yakoze byose byanditswe muri Bibiliya? Nibo bambwiye na verse donc umurongo byanditseho muri Yohani umutwe wa 21. Rero umutwe wa 21 umurongo wa 25. Ndagira ngo mpasomere n'abadukurikiye muri iki kiganiro. Muri Yohani aragira ati hari n'ibindi bintu byinshi Yezu yakoze, babyanditse bakabirondora byose, ngira ngo ibitabo byakwandikwaho ntibyakwirwa ku isi yose. Bati turumvise. Gusa rero munyemerere mbabwire n'akandi kantu kabaye burya hari ikibeho, aho Bikira Mariya abonekera hose na Sekibi abarungarunga ategereje aho yatoborera ngo ateza akavuyo nk'uko n'ubundi ari wo mwuga we. Hano hari ku munsi mukuru wa Assomption w'umwaka ushize kuri 15 z'ukwa munani, mu gihe twizihizaga Assomption nibwo haje abantu n'inyandiko zabo nazo zivuga Assomption, kujyanwa mu ijuru kwa Bikira Mariya muri Kanama umwaka wa 2019. Bizana ubwo twavugaga dusobanura, nibwo n'abandi batangaga aka kanyamakuru kari agapapuro ubona kazingazinze geye ni kopi nakoze kugira ngo mbibike. Nabyo ni amateka, nabyo ni amateka. Kari kameze gatya, bagenda bakaha abantu bari aho ngaho. Nyuma byaje kongera hari uko abakristo bagira bati padi, kuki mutubeshya izi nyigisho zose, ibyo mwavuze ko ntaho bihuriye n'ibyo mwaduhaye? Bakibwira yuko ari twe twabibahaye, kuko ko twabahaye twebwe ni agapapuro k'akadepliya kariho gahunda, kariho n'amagambo amwe namwe ya Bikira Mariya mu gihe cy'amabonekerwa ikibeho. Aha rero baravuga ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya, ndetse bakabizamuka ubona ko bagenda bajijisha bitiranya ibintu n'ibindi, ku buryo umukristu utarahuguwe ashobora kugira ati koko kiliziya irivuguruza, batubwira bimwe bakandika ibindi. Noneho bakagera naho bavuga bati Bikira Mariya ibyijyanwa mu ijuru bye ni ibintu abantu bahimbye, ni ibintu by'ubuhakanyi. Aha rero nabwira abatwumva ko iri hame ryo kujyanwa mu ijuru kwa Bikira Mariya, ubwo niho ngira ngo ngarukirize kuri icyo kibazo wari ubajije. Ababirwanya barahari ariko n'ababyubaka barahari. Iyo urebye nk'urugero rw'umupadiri, yari n'umupadiri mbese muri Kiliziya Gatolika aza kuyivamo, yari umusuwisi witwa Zwingli, niwe wabivangavanze, nawe arwanya iri hame ryo kujyanwa mu ijuru kwa Bikira Mariya. Abantu bamwe rero bakabigenderaho, ariko nk'aba ngaba bamufata nk'umuntu w'iki gihe. Ariko se umuntu ufite ikibazo n'ubundi kiba ari ikibazo cye. Ariko ntibyabujije Kiliziya gukomeza urugendo, dore ko mu bushishozi bwa Kiliziya ihame nk'uko nabivugaga ntabwo rihanuka mu kirere ngo papa ritsindira abantu, rirabanza rikiremarema kugeza ubwo noneho rifashe navuga imbaraga. Byabaye ngombwa rero ko ku itariki ya mbere z'ukwezi k'Ugushyingo muri mwaka w'1950 papa yafashe icyo cyemezo, amaze amaze kugisha inama abo bafatanyije kuyobora umuryango w'Imana, abona ko iryo hame nta kundi byagenda. Roho Mutagatifu yariteguriye Kiliziya ye, noneho we afata icyemezo uhagarariye Yezu Kristu, navuga igisonga cya Yezu Kristu kigaragara ku isi, afata noneho icyemezo. Ahubwo mu nyemerere noneho babwire
iryo hame uko riteye kuko mu rwandiko yise munificentissimus Deus, imana y'urukundo n'impuhwe nyinshi umuntu agenekereje mu kinyarwanda, munificentissimus Deus, avugamo amagambo menshi ukuntu byatangiye, noneho ihame uko arivuga nicyo numva dukeneye kumenya. Akanya noneho ndi basomeri aragira ati niyo mpamvu, ubwo amaze kuvuga ibintu byinshi, niyo mpamvu maze gusenga no gusaba urumuri rwa Roho Mutagatifu kubera ikuzo ry'Imana ishobora byose, we washyize muri Bikira Mariya ubuntu budasanzwe agirira umwana we, umwami w'ibihe byose watsinze icyaha n'urupfu, ngiriye kandi icyubahiro cya nyina n'ibyishimo bya Kiliziya yose, nishingikirije ububasha nahawe n'umwami wacu Yezu Kristu n'intumwa Petero na Pawulo n'ubwanjye bwite, tuvuze, twemeje kandi dutangaje ihame Imana yaduhishuriye ko nyina w'Imana isugi iteka arangije urugendo rwe hano ku isi yajyanywe mu ikuzo ry'ijuru na roho ye n'umubiri we. Iryo ni ihame. Noneho yongeraho ati niba hari ushidikanya cyangwa akaba yagira igishuko cyo guhinyuza ibyo dutangaje, kandi Imana ntiyanabyemera, amenye ko azaba anyuranyije n'ukwemera kwa Kiliziya Gatolika. Ngaya magambo akomeye arimwo itangazo ry'iryo hame uko n'abantu bari baratangiye kuryumva babikesheje Roho Mutagatifu muri Kiliziya. Murakoze Padiri, twumvise iryo hame ko Padiri Papa Piyo wa 12 ku itariki ya mbere Ugushyingo 1950 yemeje ihame rya Assomption. Padiri, ubwo Kiliziya yari imaze Bikira Mariya yari yarivugiye ubwe irude ko arutasa mu cyaha. Ikibeho yaje arivuga ati ndi nyina wa Jambo. Wadusobanurira iyo nyito yihaye nyina wa Jambo? Aha rero hari aho nanjye ngera rwose nkumva ko hariya yaje wese ntabwo ari igice cy'ubuzima bwe, ntabwo ari ubutumwa bumwe na bumwe aje gusohoza. Urabona ko aje wese, nk'iyavuze ati ndi umubyeyi w'abakene uko yabivuze Ibanez, wumva ko koko ari agace k'ubuzima bwe. Iyo agize ati ndi umwamikazi wa Rozari, aho wumva ko ari un aspect de sa mission, un aspect de sa vie. Hari ikibeho rero umwana amubajije tese mubyeyi urinde, ati ndi nyina wa Jambo. Tubanze twumve mbere na mbere ijambo rya mbere ryasohotse mu munwa wa Bikira Mariya. Yaramuhamagaye ati mwana, azi izina rye ariko ntabwo yamuhamagaye ati Alphonsi. Uyu mwana ni wowe, ni jyewe, niba abana twese yarazwe. Muribuka Yezu abambye ku musaraba, noneho akabona na nyina na wa mwigishwa yakundaga. Mugore, dore umwana wawe. N'umwigishwa ati dore nyoko. Bikira Mariya ari mu butumwa yashinzwe, aje kureba abana be kandi abona benda kugwa mu rwobo. Aratabaye, bana banjye, dore isi imeze nabi, murenda kugwa mu rwobo, nimwihane, nimugaruke, nimwisubireho. Kuvuga ati ndi nyina wa Jambo ni nko kutubwira ati mufite amahirwe rwose, nzabafasha, ariko nimugarukire Imana, mumenye ko ndi nyina, ni mumfata ukuboko
nzamubagezaho. Nicyo cy'ingenzi aha ngaha, se nukora akantu k'agashushanyo. Mwana dufitanye isano y'umubyeyi na nyina, kandi dusangiye kamere. Ndi nyina wa Jambo, ni ububasha afite n'isano afitanye n'Imana yo kutuvuganira. Aha hantu ntiyavuga ubutumwa bwa Kibeho atariho uhereye. Afite ububasha, afite imbaraga zo kutuvuganira, kandi aradukunda. Ni umubyeyi ureba abana yarazwe akabona ko ntacyo baba abareba. Padiri, Bikira Mariya yabonekeye bariya bakobwa Kibeho kari agace, umusozi usanzwe nk'indi yose mu Rwanda. Hari ubukene nk'uko hano hose hameze, uretse paruwasi wenda ihamaze igihe. Bikira Mariya yavuze kenshi ko ari umubyeyi w'abakene, n'abantu benshi bahagendaga bari abantu baciye bugufi. Ntabwo ari naho ngaho gusa, ni Fatima na Lourdes, Bikira Mariya agerageza kwegera abakene, nubwo bitamubuza kwakira n'abandi bana be bose. Icyo ni igisobanuro kigaragaza ko ari umubyeyi w'abantu bose, abaciye bugufi, abakennye, abatishoboye, abababaye, n'abandi bose ku isi. Nagira ngo ngaruke ku buhamya wari umaze kutubwira. Ariko twumvikane umbabarire gato, umukene ni iki? Umukene ni iki? Hari umusaza wajyaga abwira abana beti, bana banjye nzaba umukene ariko sinzaba umutindi. Ubukene ushobora kuba udafite ibintu ariko ukaba wumva ukungahaye pe. Ukaba wumva ukungahaye, ubuzima bwawe ni ubukungu bukomeye. Ukwemera kwawe n'urukundo rwawe ni ubukungu bukomeye kuri wowe no ku bandi. Ushobora gutunga bikeya kandi ukabisangizamo abandi pe, abantu bakagira bati kanaka yaradufashije. Hariya twumvikane neza ko ubukene, umubyeyi w'abakene ntabwo ari ushaka kutugumisha mu bukene ngo dukunde tuba abantu Imana igirira impuhwe, ahubwo aratuvana mu bukene, aratuvana mu butindi, adushyira mu bumuntu, kuko ubukene bubi ni ubunyamaswa. Ni ubunyamaswa. Byaragaragaye kandi ko umwana w'umuntu akeneye kurerwa. Uyu mubyeyi yaje kuturera. Umuntu rero uko Imana imushaka, urugero nyarwo ni Yezu Kristo, Jambo w'Imana wigize umuntu. Ntabwo ari we wari ukeneye kuba umuntu, ni twebwe twari dukeneye ko haboneka koko ubumuntu ko Imana ibushaka, maze yigira umuntu abana natwe kugira ngo tubone uko tubana nawe, adukingurira amarembo y'ubumuntu nyabwo, bwa bundi koko bunyuze Imana n'abayo bose. Ni nayo mpamvu kuri 15 wenda ndihuse, ariko ndagira ngo mbihuze ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 8 muri 1982 hariya Ikibeho, Bikira Mariya yarahaririye pe, ararira. Yabonekeye bari abana afite amarira amubunga mu maso, babona afite agahinda kenshi, baranamubaza batese, mubyeyi kubabaye, nakwishima nte? Muri babi mukwiriye kundiza, kuki mwangana, kuki mwicana? Kandi wareba ugasanga kwica umuntu niko kwikungahaza se, ahubwo no kwinjira mu bunyamaswa, niko kwihindura wa mukene. Ariko Bikira Mariya nawe aramukunda pe, arashaka ko yongera akaba umuntu. Nimwihane mugarukira Imana. Inzira zikigendwa ku kantu yakageretseho, inzira zikigendwa, ni nkaho yagize ati rwose nje kubatabara, nje kubafasha. Kugarukira Imana ntabwo ari ibintu byo, n'urugendo. Inzira y'ubuzima bwa roho ni urugendo rukomeye, rusaba kwihara, rusaba kwiziga. Na Yezu ubwo yaragize ati, ushaka kuba uwanjye niyihare ubwe, atore umusaraba we, aze ankurikire. Nta wigeze akuramo avuga ati wowe ntuzaheka umusaraba. Oya, ushaka kuba uwanjye wese. Aha rero ninde waba yarakurikiye umubyeyi Bikira Mariya kurusha rero nako Yezu Kristo kurusha Bikira Mariya bya hafi, n'urukundo rwinshi. Nawe aduha urugero, ariko akaba na wa mubyeyi ugira ati, bana ni munsi ndabafasha,
jambo w'Imana dufitanye ubumwe bukomeye, ndi nyina namwe ndababyaye ndabakunda muri abana narazwe. Ubutumwa bwe kandi arabukora pe. N'ubu ngubu wenda twavuga tuti ntitumuruzi n'amaso yacu, ariko aratubyarira Yezu igihe cyose buroho, nk'uko Mutagatifu Yeronimo yabivugaga. Aha rero nari ngarutse kuri icyo kibazo, umubyeyi w'abakene. Twese buriya turi abakene kuko dukena Imana, kandi iyo ufite Imana uba ufite byose, n'ubwenge burahumuka n'ibintu ukabishakisha. Watunga ibya mirenge ku ntenyo ntibigutera ivutu, uwaba utunze dukeya tuguha amaramuko yawe ntibigutere kwiheba cyangwa kwijima, ahubwo ukaba ufite n'iryo shyaka ryo gukomeza ubuzima kandi ugakomeza n'abandi. Padiri, kuri 15 z'ukwa munani mwaka w'1982 nibwo Bikira Mariya yabonekeye bariya bakobwa, abereka ibyari kuzaba muri iki gihugu, abahano abereka urupfu, abereka amaraso, bereka abantu bicana. Kandi akeka Padiri nawe wari uhari icyo gihe. Yewe nagize amahirwe icyo gihe nari umufaratiri mu mwaka wa 2 wa teolojiya Nyakibanda. Narahururaga nk'abandi bose, ntabwo bwari ubwa mbere, narahururaga nk'abandi bose. Kuri uwo munsi hari abantu koko benshi cyane, abantu itimba nk'uko Kinyarwanda cya kera kibivuga. Nashoboye guhorombora rero, bavuze ngo biratangiye, ndahorombora ndagenda negera podium. Nibwo bwa mbere rero byari bibereye kuri podium, kuko ubundi nitugira amahirwe wenda mukazaza kudusura tuzabereka aho hantu. Bwari ubwa mbere rero hari habereye ayo mabonekerwa, abana bari kuri podium hanze, ariko ntabwo ari bwo bwa mbere bari babonekerewe hanze. Aho ngaho tuzagira igihe Imana iduhaye umwanya maze tureba ayo mateka yose tuyegeranye. Nuko nahegereye, ikintu nashoboye kubona, ntabwo ugiye nabonye Bikira Mariya, ariko bariya abana babonekewe uko ari 3 icyo gihe barabonekewe bose. Ikiri Alfonsina Mumureke, ikiri Natalia Mukamazimpaka, ikiri Maria Clara Mukangango. Ikintu nashoboye kubona nuko wabonaga mu maso yabo bari bafite ikintu koko cyabateye ubwoba, cyabahungabanyije. Ubona nabo ubwabo barira amarira atemba amatama yose. Wabonaga ko hari ikintu. Noneho twarakurikiraga, twagize amahirwe, hari indangururamajwi zikomeye. Icyo gihe Renfort niyo yari yaratanze ibyo byuma, ku buryo rero umuntu yazamukanaga nawe akabatunga mikrofone, noneho bigahita mu ndangururamajwi. Ariko nari mpiyegereye rwose, ndi hafi, ubona ko hari ikintu cyabateye ubwoba mu byo bavugaga. Rero ukaba wanagenekereza uti koko hari ibintu bikomeye. Abantu bari bacecetse, ubona bibaza agahinda, ahubwo kandi abantu bari biteze ibintu by'ibyishimo. Nari nabivuzeho mu kanya n'amagambo yababwiye, bamubajije bati mubyeyi kuki ubabaye kandi ari umunsi mukuru wawe. Sinzi rero nari nguciye mu ijambo, bari ari ikibazo. Padiri, nashaka kukubaza nti se ubwo buhanuzi ntabwo twabwumvise, abanyarwanda ntabwo babwumvise, kandi amahano kuko yarabaye tugeze kuri jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, ari nacyo cyabaye ikimenyetso ko ibyo yavuze byabayeho. Nagira ngo nkubaze ngo ubwo buhanuzi Bikira Mariya yavugiye Kibeho n'izindi nyigisho kenshi yagarutse ngo mwicuze, musenge. Izo nyigisho n'ubu ziracyariho, ntabwo zirangirana n'ibihe, kuko kwihana, kwicuza, kugarukira Imana ni urugendo. Umusizi ati imitima ni imisazi, kandi koko hari ubona ibyiza, wenda
ukaba wagira utese nuko atabibonye, kuri we hari ibindi byiza yumva by'ingenzi. Gufata umuntu ukamwica waremwe mu ishusho ry'Imana, ahangaha ni ubutukamana bukomeye, kuko niho n'ubuhakanyi bukomeye, ni ukwanga Imana, ni ukwanga Imana. Kuvuga ngo birangwiririye, ahangaha njye mbona ari ikintu umuntu yakwitondera, ni ikintu umuntu yakwitondera. Bikira Mariya icyo yavugiye hari ikibeho, ntabwo yakibwiye abanyarwanda gusa, ariko abanyarwanda babaye icyitegererezo cy'isi yose, cy'isi yose, kuko isi iraniha na n'ubu ngubu, na n'ubu ngubu isi iraniha. Hakaba wenda unyagiranwa n'abandi akagira ati ni igihe waboze. Hari intambara zariho ku isi hose, hari abantu bari mu makimbirane, ariko ibyo bihe hano mu Rwanda byo byabaye, narigiye kuvuga akamaramaza nk'uko abarundi babivuga. Urabona ko ubuzima bwari bwahagaze, bwari bwahagaze. Wagira uti Imana yavuye mu Rwanda nk'uko abantu bari babishushanyije, yavuye mu Rwanda, amashitani yose ava mu muriro, noneho aza kubyinira mu Rwanda. Ariko kikaba n'ikimenyetso cy'uko ukwihana kwacu iyo kutabayeho dore ingaruka, dore wasiwe. Ubwo abanyarwanda dufite icyo twagomba kubwira amahanga, dufite ubutumwa bukomeye, si ukuza ikibeho gusa, n'ubuzima bwacu bwabonye biriya bintu bwabinyuzemo, intambara na jenoside, abantu bagapfa. Dufite ikintu experience, dufite ubunararibonye, ariko n'akajambo gashobora kubaka abandi kavuye mu nkuru nziza. Ijambo rya nyuma ry'Imana mu buzima bwacu ntabwo ari urupfu, ntabwo ari urupfu. Kandi Imana ntabwo yatereranye u Rwanda. Hari ikiganiro nigeze kujya gutanga muri za 1997 ngira ngo muri kaminuza y'u Rwanda. Umwarimu arabaza ati ariko icyo gihe muri 1994 iyo Mana utubwira yari hehe? Noneho ndebye ukuntu abajije ikibazo, ndareba nti bikeneye amagambo nayo agororotse. Mu gihe yashakisha mu rutoki rurahagurutse mu mbaga yari iraho bari baje gukurikirana ibyo biganiro mbwirwaruhame, ati jyewe ndagira ngo banze musubize mbere yo kugira icyo uvuga. Muha ijambo. Aravuga ati icyo gihe muri 1994 Imana yari ihari, nk'uko kuwa gatanu mutagatifu igihe Yezu yari abambye ku musaraba, ntabwo nubwo Yezu yagiraga ati Mana yanjye, Mana yanjye, icyatumye untererana n'iki, ntabwo yamutereranye, yari ahari. Ahubwo mu gutanga nari ngiye kuvuga igitambo gikiza abantu. Aremera, yari ahari, yari ahari, nk'uko yari ahari kuri uwo wa gatanu mutagatifu mu rupfu rw'umwana we. Erega gusangira na Yezu urupfu ntabwo ari ingabire yoroshye kuyumva, ntabwo ari ingabire yoroshye kuyumva, ariko abamaritiri barabiduhamiriza bakatubwira mbega iby'ubuzima bwabo ko babunyuzemwo, na Kiliziya ikadufasha kubyumva kurushaho, kugira ngo ubuzima bwacu buhora ari ituro rikurikiye ituro rya Yezu Kristo, ryishushanya n'ituro rya Yezu Kristo. Padiri, nagira ngo mubaze ku munsi wa Assomption imyaka ishize yose, Kibeho yabaga ari isanganiro ry'amoko yose ry'ibihugu byose, Ego abantu benshi cyane. Ubu turi mu cyorezo cya corona kizatuma abantu batisanzura ngo bagire Kibeho nk'uko byari bisanzwe. Ni iyihe gahunda muteganya, mubibona mute? Abakristo babyakira bate? Bari hirya no hino babyitegure bate? Mpereye kuri iryo jambo wari uvuze mbere, ahantu Bikira Mariya yabonekeye ni ahantu rwose abantu b'amoko yose, b'amahanga yose
baza bagahahurira bose bareba mu cyerekezo kimwe, intero ari imwe, inyikirizo ari imwe, ibyo twapfa byose ariko dufite umuhuza. Hariya rero ni ahantu ubumwe n'ubwiyunge tuherwa imbaraga mbega zo kubugeraho, kandi birashoboka. Ndahatuye, niho nkorera ubutumwa, abantu benshi rwose baza bagira bati tuje gushimira umubyeyi Bikira Mariya, yaduhaye ingabire yo kwakira umuvandimwe, yaduhaye ingabire yo kubabarira, yaduhaye ingabire y'urukundo rukomeye mu ngo, cyane cyane mu ngo, cyangwa se mu bajene bifuza kurushinga, akenshi baza i Kibeho baje gusaba ingabire y'urukundo kuko rukomeye, rwa rukundo rushongesha abantu bari babiri noneho bagahinduka umwe. Nta gitangaza umuntu yakora ngo agere aho ngaho, ni Imana yonyine igishoboye, kandi mu rukundo. I Kibeho rero ni nako abayobozi bacu, ndavuga uhereye kuri Musenyeri Misago watanze icyemezo cya burundu, ndetse n'uwamusimbuye Musenyeri Celestine Hakizimana, batwumvisha ko by'umwihariko Kibeho yagombye guhinduka ahantu koko ubumwe n'ubwiyunge bushobokera, hari ingabire yabwo. Uragira uti rero kuri 15 z'ukwa munani iki cyorezo cya coronavirus ntabwo kizatwemerera gukora ingendo nyobokamana nk'uko byakorwaga. Twakoze n'inama yo kwibaza ukuntu abakristo bazaza, barahakunda pe, n'ubu barahamagara umusubizo, batese ko tuzaza turi 5, ese ko tuzaza turi 10. Muri ibi bihe rero ntabwo wakwakira ikivunge cy'abantu hanze hariya nta kwirinda. Rero nako wenda umuntu yabibabwira ngo twirinde, ariko abantu turi abantu, kandi twagombye ko kubishyiramo imbaraga n'itegeko ry'urukundo kugira ngo umenye gusigasira ubuzima bwawe, ukabukunda uko Imana yabukunze ikabuguha ikabukuragiza nk'itegeko ry'urukundo. Noneho no kukirinda abandi nabyo ni itegeko ry'urukundo. Niyo mpamvu nta ngendo nyobokamana zizaba, nk'uko ndetse itangazo ry'umwepiskopi Musenyeri Celestine bishyize ahagaragara, birahita ku mbuga nkoranyambaga no mu banyamakuru, kugira ngo mbese abantu batazisuka uko bari basanzwe. Ariko ubwo badashobora kugera i Kibeho, ubu Kibeho irimo iranabasanga iwabo. nk'ubu ngubu twicaranye turimo tuvuga ibya Kibeho, turimo tuvuga ubutumwa bw'umubyeyi Bikira Mariya, tuvuga ingabire ijuru ryadushyikirije mu mabonekerwa yabereye i Kibeho. Nibwo Kibeho irimo irasanga abantu iwabo, mu binyamakuru, muri televiziyo, muri radiyo, mu mbuga nkoranyambaga. Niyo mpamvu twasabye mbese na Pacis TV, rero namwe ubwanyu mwabigizemo uruhare kugira ngo mufashe abakristu gukurikirana kwizihiza uwo munsi, kandi ntibatakurwe ubutumwa bubagenewe. Nuko nguko dutekereza ko Kibeho yagenda isanga abantu iwabo uko abantu bashoboye kuyakira. Birumvikana siko bose bafite amateleviziyo, siko bose bafite za smartphone, ariko na Radio Mariya Rwanda izaba ihari, tuzaba turi kumwe nayo. Gahunda izaba iteye. Gahunda rero dore uko iteye. Nta gitaramo gihari nk'uko byari bisanzwe ku itariki ya 14 z'uku kwezi nyine. Nta gitaramo gihari, ariko tuzashobora kuganiriza abakristo, tubabwire, tubategurira uwo munsi mukuru, cyane cyane nk'uko tumaze kubiganiraho n'ubuyobozi, kandi umuyobozi wa gahunda za televiziyo Pacis TV. Mboneyeho no gushimira by'umwihariko ubwitange mubigizemo.
tuzaba turi kumwe mbere mu gitaramo dufasha abakirisitu gusura Kibeho, basure Kibeho, bahagenderere, tubahe amateka ya Kibeho, bayumve, tubabwire ubutumwa bwa Kibeho, amagambo amwe n'amwe ashobora kubaka akagaburira umutima. Hanyuma tuzifatanya mu ishapure y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, kimwe n'abazaba badukurikiye icyo gihe ni nyuma ya saa sita, ariko ntabwo turagena amasaha, ubundi twagombye gutangira saa 10 nk'uko byari bisanzwe. Ariko hagati aho tuzareba imishobokerwe ya televiziyo, noneho nk'ejo twongere tubibatangarize. Tuzavugira hamwe amasengesho y'umugoroba ya Kiliziya Kibeho, ngayo navuga ngiyo gahunda y'igitaramo, gusura Kibeho, amateka, ahantu, ubutumwa. Tukavugira hamwe ishapule y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, ubundi tukavugira hamwe n'amasengesho ya Kiliziya, amasengesho y'umugoroba. Gahunda y'umunsi wa Assomption. Gahunda rero y'umunsi wa Assomption. Bukeye bwaho hari misa ya mbere isaa 2, hari misa ya kabiri isaa 5. Ntabwo rero navuga ngo nimuze mwese, ni nacyo kintu kinambabaza rwose mbonera kubibwira abakirisitu. Iki cyorezo kirakomeye, ni ukukirinda tukakirinda n'abandi, ariko mwumva umuntu w'umuyobozi rero nako w'umushumba ushobora kubwira intama ngo nimutahe nta mwanya uhari kuri mwebwe, ariko bagombye kubyumva kuko ikibazo nuko giteye. Kiliziya n'ubundi niyo bagira bati nimuze mwese, abantu 800 ni bakeya kubifuza kuba bari Kibeho. Hinjiramo gusa abantu 138 kugira ngo twirinde abantu 100. Noneho dushyiremo n'abanyamakuru bazaza kudufasha, birumvikana ko hazinjiramo bakeya. Ni ukuvuga rero abazaza urebye ni abazaba baraye aho ngaho Kibeho, ni abanyakibeho, kuko n'abazaza baturutse kure aho ngaho byo birumvikana bazaba kubisa amaguru y'ubusa, kuko bazaza bagasanga Kiliziya ikinze, noneho bakanababwira bati musubireyo, agakubita amaguru akaza ntanakurikire, kuko ntawe ushobora no kuguma ku kibuga aho ngaho, kumurinda biragoye. Ni ukumubwira bati isubirire mu rugo, aho ngaho nongere mbisubiremwo. Ntabwo ari ukwanga ko abantu baza, ahubwo ni ibibazo dufite muri iki gihe. Ni nayo mpamvu mbega twifuza ko Kibeho ibasanga iwabo muri ibi binyamakuru. Saa 2 rero na saa 5 bizaca kuri televiziyo. Misa ya mbere izayoborwa na padiri mukuru w'ingoro, misa ya kabiri izayoborwa, icyo gitambo cya misa kizaturwa na Musenyeri Celestine Hakizimana, umwepiskopi wa diocese ya Gikongoro Kibeho irimo. Murakoze. Imihango yose rero izaba inyura kuri Pacis TV. Imihango yose izabiri Kibeho, abari mu Rwanda, bari mu mahanga, ahantu hose bazaba bireba. Abadashobora kubireba kuri Pacis TV, badafite screen imbere yabo, bazaba bikurikira kuri YouTube. Aho bazakurikira YouTube live. Ni YouTube Pacis TV Catholic Church, gakanda hanyuma ugakurikira imihango yose izabera Kibeho. Padiri, Pacis TV izaba iri Kibeho, izongera inavugana namwe muyitembereze Kibeho uko amateka yose yagiye agenda, ahantu hose Bikira Mariya yabonekewe, icyo yagiye havugaho, abakobwa yagiye abonekera, nuko nicyo yababwiye n'ubuhamya n'ubutumwa yatangiye Kibeho. Ariko uyu munsi abanyarwanda benshi, abakristo benshi muri iriya myaka ntibariho, benshi n'urubyiruko batariho, abandi ku mpamvu zinyuranye batari mu Rwanda. Umuntu akubajije ngo Bikira Mariya ni ibihe bimenyetso mwashingiyeho, ibihe bimenyetso Kiliziya yashingiyeho bigaragaza ko koko ari Bikira Mariya wabonekeye bariya abakobwa, byanatumye nyine Kiliziya ibyemera? Ibimenyetso wabwira umuntu utarahageze, utariho icyo gihe, ibihe mu magambo makeya?
ya ibyo bimenyetso mbere na mbere mbanze mvuge ko rugikubita bazi ko abepiskopi bamaze kumenya ko hari ibintu bibera i Kibeho, bashatse ukuntu bareba ireme ryabo n'ukuri kwabyo, bashyiraho komisiyo mu kwezi kwa gatatu kwa 82 nibwo bashyizeho komisiyo iya mbere yabanje ni komisiyo y'abaganga baducukumbira bakamenya niba ari bataraga bari abana, kuko umuntu ashobora kuvuga ibintu nawe ubwawe ukagira uti siwe nawe, ibyo avuga ntubiha agaciro kuko atari we nawe, cyangwa se akaba arimo avuga ibintu ariko ukabona ko bihabanye n'ibyo wowe wumva utekereza ko ari byo kandi we ari mutaraga ubona ko bifite ahandi biva. Byabaye ngombwa rero ko iyo komisiyo ikora umurimo wayo imyaka ndetse yageze kuri 20. Nyuma y'amezi 2 iyo komisiyo igiyeho mu kwezi kwa gatanu muri 82 umwepiskopi icyo gihe ari Musenyeri Gahamanyi Yohani Batista, diocese ya Gikongoro yari taravuka, kumbagira ngo numvise nabo bavutse aya mateka yarabayeho bajye bamenya ibyo ari byo. Nibwo yashyizeho komisiyo theologique ishinzwe kumenya ibyo bavuga bakabisanisha n'ibyanditswe bitagatifu n'inyigisho za Kiliziya. Birumvikana rero mbivuze muri makeya, wenda byari kuba byiza mfite icyemezo cya burundu umwepiskopi Musenyeri Agostine Misago yatanze ku mugaragaro hari ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa gatandatu muri mu mwaka w'ibihumbi 2001. Mwaka w'ibihumbi 2001 nibwo rero yatanze icyo cyemezo. Nagize amahirwe nangiye kubona ari mpibereye icyo cyemezo naragikurikiye. Niho rero yavuze n'ibimenyetso byashingiweho kugira ngo bemeze ko Bikira Mariya yabonekeye i Kibeho, kandi hemezwe ko abana batatu ari bo Alfonsina, Natalia na Maria Clara ari bo bonyine bizewe. Ibyo kandi na Musenyeri Celestine Hakizimana yabigarutseho ku munsi mukuru wa nyina wa Jambo mwaka ushize mu kwezi kwa 11, avuga ibyo bimenyetso byose kugira ngo yumvishe ko n'abavuga ngo ubu baracyabonekerwa kandi bikitwa ngo namabonekerwa ya Kibeho, ibyo atari byo, umuntu atagombye kubiha agaciro. Ndetse n'abepiskopi baho ayo ngirwamabonekerwa bavuga aherereye babyicayeho rwose, bakora isesengura, bakora icyemezo. Aho ngaho rero ikintu cya mbere mbabwiye muri makeya kuko ntabwo mfite izo mpapuro zinazizanye ngo mbabwire ingingo ya mbere, ya kabiri, ya gatatu uko abepiskopi bacu babitangaje, ariko umuntu abirebye bagira uti icya mbere na mbere nuko umuntu yaba ari mutaraga. Umuntu utari mutaraga wenda ashobora kugwa ku ijambo ariko ntabwo byagukura mu nzira ngo uramukurikiye. Ikindi cya kabiri, ibyo avuga niba yivuguruza muri we birumvikana, nta ubundi iyo ufite igitekerezo kigenda umujyo umwe. Iyo rero ugenda wivuguruza ugera uti nzakumva ubutaha. Ikindi, iyo ibyo uvuga bivuguruza inyigisho za Kiliziya ntibigire aho bihurira n'ibyanditswe bitagatifu, birumvikana aho ngaho ntabwo uba urimo kwemera kwa Kiliziya. Izo ni ingero zimwe na zimwe. Iyo uvuguruza bagenzi bawe bose mubonekerwa n'umuntu umwe, Bikira Mariya uzanye ubutumwa ahaye abana be, mukagenda muvuguruzanya, ibyo nabyo ntabwo bavuga ngo Bikira Mariya arimo arivuguruza. Kandi Bikira Mariya ntabwo ushobora kuvuguruza Yezu, ntashobora kuvuguruza Kiliziya, ibyo ntibishoboka. Muri makeya barasesenguye bihagije no kuba barasanze ibyo bavuga bifitanye icyo bihuriyeho n'amateka yacu nk'uko babivugaga mu kanya gashize. Biriya bimenyetso babonye byo muri 1994
intambara na jenoside bakabona Bikira Mariya akabereka abantu bicana, imisozi iva hirya n'indi ikava hino igasekurana n'ibiti, nuko imivu y'amaraso itemba, abantu babuze gihamba ku misozi. Iyo ni ishusho twabonye mu myaka 12 yakurikiye ubwo buhanuzi. Nabyo cyabaye kimwe mu bimenyetso. hari ibindi bimenyetso byinshi, hari imbuto nyinshi cyane zeri Kibeho, cyane cyane ku bahagenda n'abahasura. Nagira ngo akuvuze harimo ako kantu uvuze ko abahagenda akenshi kwihana ntabwo bikivunge mu mwanya umwe, ariko hariho koko n'imbuto z'ukwihana zagiye ziboneka bashingiyeho kuva amabonekerwa ya Kibeho yatangira. Nkunze gutanga urugero y'igiti kimwe kiguye mu ishyamba bakagitema ari inganzamarumbu, bakagitema kikitura hasi n'umuriro mwinshi, ihene zigaca ibiziriko, bari mu nzu bagasohoka baje kureba ikibaye. Ariko ibiti ibihumbi n'ibihumbagiza bimera ntabwo bihuruza abantu. Ububi burya burasakuza, ubugome burasakuza, ariko abeza muri ibi bihe baragenda ndetse barushaho no kugaragara, kandi bagize uruhare koko mu bwitange no kugaragaza ubumuntu twagombye no kugenderaho. Nari nguciye mu ijambo kugira ngo ako katagenda tutakavuze. Nagira ngo nibutse abantu batureba ko bashobora guhamagara kuri telefone bakibariza Padiri François Kibeho, cyangwa se ibyo batumvise mu kiganiro. Ku buhanga bw'ibyuma ntihaboneka telefone baze kuyiduha, ariko hagati aho turakomeza kuganira na Padiri. Twagize amahirwe kwakira muri studio za Pacis TV. Padiri, nari nkubajije nk'umuntu ku giti cyawe, nari nabajije imbuto muri rusange, ariko watubwiye ko kuva muri 82 wari Kibeho, amabonekero yose warayakurikiye kugeza n'ubu uri umuyobozi w'ingoro ya Bikira Mariya Kibeho. Ku giti cyawe ubona iyi devotion mariale, devotion, uko kwiyegurira Bikira Mariya, uko kumwegera, kumunyuraho ndetse kugira ngo ugere kuri Yezu Kristo, giti cyawe ubona bimaze iki, kugejeje kuki, kandi nihe nama wagira abantu benshi, abakristo benshi ba Kiliziya Gatolika kuri iyo devotion ya Bikira Mariya Kibeho? Nagize amahirwe yo kubikurikiranira hafi, ariko sinavuga ko rwose nari umuntu winjiye mu bya Kibeho. Narahururaga nk'abantu bagira amatsiko, hari ikintu cyabaye mu gihugu, abantu bose barahurura, bavuye iriya bavuye Rwahanda, ndetse byanatumye abapadiri benshi babigiragamo uruhare. Mbafata nk'urugero rw'umupadiri Nzabawe. Icyo gihe nari umuseminari muri seminari nkuru Nyakibanda. Noneho uko nkagenda ari wa muntu. Reka twumve. Halo? Telefone ntabwo ishoboye kuza, kandi dukomeze. Nkagenda rero ndi wa muntu nanjye ushakisha kuvumbura icyihishe inyuma ya biri n'icyo cyamarira. Buryo ugenze ahantu rimwe kabiri ukahasubira, nuko hari ubwo haba hari ikintu kigukurura wenda wowe utari wakamenya. Koko rero Bikira Mariya urebye ukuntu abanyarwanda bamukunze bakamwibonamwo, no mu muzo wa mbere nabireba. Halo? Halo? Ntabwo bikomeze Padiri. Nshubije amaso inyuma mu makwe, ukabona mu gihe cyo gusanganira, kuva nkiri umwana mutoya, indirimbo za Bikira Mariya nizo zaherekezaga umutambagiro, mu ruhande rw'umugabo, mu ruhande rw'umugeni. Ukabona ko Bikira Mariya aherekeje koko abanyarwanda. Waca
ahantu wavuganye n'umuntu ese ugeze hehe cyangwa ukamubwira utuze kunsanga ku ishusho niho ngutegerereza ku ishusho ugahita yumva ishusho ya Bikira Mariya ukabona ko ari reference mu kiliziya ukabona ishapure ibanjirije igihe cya misa abantu bakazinduka nakuriye rero muri ibyo bihe noneho Kibeho ije nza nk'umuntu ushakisha numva ikishi inyuma ukuntu nanjye Bikira Mariya twagendana aho ubuyobozi bwa kiliziya umwepiskopi yumvikaniye na Halo? telefone zabananiye aho rero umwepiskopi yumvikaniye n'umuyobozi w'umuryango wacu maze bakansaba gukorera ubutumwa hari Kibeho nk'umuyobozi w'ingoro urebye nabanje kubihakana ariko noneho umuyobozi anyumvisha ko ariho nshaka byakira nko gushaka kw'Imana ariko mpageze n'ukuri ubu ndumva barangiriye neza bangiriye neza kuko numvise agaciro Bikira Mariya afite mu buzima bw'umuntu cyane cyane mu buzima bw'umusaserdoti mu bihe turi mu bungubu inzira Imana yashimye kugira ngo itugereho atari uko ikeneye kwifashisha abantu ariko Imana igashima ko kunyura kuri Bikira Mariya atari uko ikeneye koko gufashwa n'umuntu iyo nzira nasanze ari nayo nzira natwe idufasha ikatworohereza kugera kuri Yezu niwe muhuza w'Imana n'abantu ariko Bikira Mariya ni umuhuza wacu na Yezu akagufasha kumva ko mu mutima wawe ushobora kuryoherwa n'ibyo Yezu Kristo yaje atuzaniye n'ijambo Yezu Kristo yatubwiye kandi ijambo yatubwiye ntabwo ari amagambo avugirwa hagatoborera hagahita ijambo yatubwiye ni Yezu Kristo niyo mpamvu nkunze kubwira abakora ingendo nyobokamana Ikibeho tuzanye n'ubwuzu bwo kuganira n'umubyeyi Bikira Mariya icyo atwakiriza ni ingabire Imana yamwihereye yo kutubyarira Yezu akamuduha nk'uko rero Halo? Turakumva uratwibwira tubwire n'ikibazo cyawe Halo? Turakumva hano ni Patches TV yego ndayambaje turakumva ndayambaje jya kure ya televiziyo kugira ngo bidasakuza cyane ndayambaje gira hirya ya televiziyo yawe utelefone ni ukubasobanurira ko hazamwo ibyo bijwigira kubera ko bari iruhande rwa televiziyo turabasobanurira padiri rero nagira ngo nkubaze nk'uko mutagatifu Doviko de Montfort yabivugaga iryo banga kugira ngo abakristu abakuriye babyumve iryo banga ryo kunyura kuri Bikira Mariya kugira ngo ugere kuri Yezu ni ibanga ryo kunyura kuri Bikira Mariya kugira ngo Imana itugereho ni naho njye mbona ari ibanga rikomeye ryo kunyura kuri Bikira Mariya kugira ngo ugere kuri Yezu atari uko akubambira akagira ati ntabwo umugeraho niba utanyuzeho oya nta shyari rwose afite we ahubwo aragira ati nimunyizere hari Ikibeho iryo jambo yarivuze inshuro nyinshi kuki mutanyizera kuki nza amasanga mukampunga ndi kumwe namwe igihe cyose ndabaherekeje ndi kumwe namwe mba ndi kumwe namwe kandi akagira ati iyo njaha ni umwana wanjye ubunyohereje ntabwo ari ubutumwa yijyanyemwo
ahubwo barafatanyije, nk'uko n'ubundi mu buzima bwa Yezu Bikira Mariya atigeze amubwira ati birakureba wenyine, uyu n'ubu ngubu rero ubu butumwa bwa Yezu buramuhihibikanya, n'urukundo afitiye abana be buramuhihibikanya. Kunyura rero kuri Bikira Mariya niyo nzira ngufiya. Hari abantu rero bajya bambaza bati kuki dukenera kunyura kuri Bikira Mariya, bikambaho urugero akenshi, ndetse bakagira bati ayo mashusho ba bantu nababwiraga baje bambaza bati tubwira aho byanditse ibya Bikira Mariya n'ijyanwa rye ryo mu ijuru. Nabicaje imbere ya ya shusho hariya ku mbuga y'amabonekerwa, bayihungije amaso pe. Ariko nicyo nashakaga ko bumva ko ishusho atari we Bikira Mariya, ahubwo ishusho igira icyo ushushanya, iradushushanyiriza. Nk'uko utavuga uti ngiye hejuru y'iyi nzu usimbutse, ufata urwego. Natwe dukeneye urwego kugira ngo tugere kuri Yezu Kristo bitworoheye. Erega ntabwo byoroshye kuba umwigishwa wa Yezu wa wundi buri munsi uhetse umusaraba, umaze kwiyanga ubwawe ukamukurikira. Bikira Mariya yarabishoboye rero, kandi aranadufasha pe, akatuba hafi. Niwe mwigishwa washoboye gushimisha Imana by'umwihariko, ni nayo mpamvu atashoboraga gushangukira mu mva. Ariko padiri, hano ngo twakwirengagiza ku Kibeho Bikira Mariya yari kumwe na Yezu. Na Yezu yabonekeye abana, yatanze. Ntutandukanye umwana na nyina. Ntashobora kuba Bikira Mariya ntiyaba hatari Yezu. Nagira ngo mu gihe twenda gusoza, ntabwo tubirangije byose kubera ko kuwa gatandatu Pacis TV izaba iri kumwe na Padiri François Ikibeho udusobanurira aya mateka noneho ku buryo bwimbitse, udutembereza Kibeho naho ibonekerwa. Padiri François hamwe na bagenzi be dufatanyije. Kuwa gatandatu rero tukaba tuzaba turi Kibeho, aho tuzakora pèlerinage hamwe n'abadahari bose, ahubwo tubibasangisha mu mazu yabo aho bari kubera iki cyorezo cya corona. Padiri François, nagira ngo mbashimire, keretse niba hari ikintu wenda mwumva mwavuga mwasorezaho. Ntabwo nasoza ntababwiye amagambo amwe n'amwe umubyeyi Bikira Mariya yatubwiye, kandi koko atugaburirira umutima ndetse akanadufasha kurushaho kumva ko atwegereye bya hafi. Igihe asezeye bariya bana ku itariki ya 28 z'ukwa 11 mu mwaka w'1989, ijambo yavuze anarisubiramwo, bana banjye. Umva yatangiye agira ati mwana, niba abana twese twibonamo, bana banjye ndabakunda cyane. Iryo ni ijambo rikomeye yatubitsemo kugira ngo twumvishe ko tugomba kumwizera. Ariko arangije atubaza ati si mwebwe murankunda? Ako kajambo buri wese umwana wa Mariya ajya akazirikana. Kumukunda ntabwo ari amarangamutima gusa, kumukunda hari uhamagara. Kumukunda ntabwo ari amarangamutima gusa, ahubwo ni ibikorwa bifatika byo kwigana ubwitange bwe kubera Yezu, ubwitange bwe kubera Kiliziya ubu ngubu inyura mu bibazo binyuranye. Dore ko yaratubwiriye hari Ikibeho ati ukwemera n'ubuhakanyi bizaza mu mayeri. Aha rero niho umukristo agomba kugaragara, ntavuge ngo corona yadufungiye amayira. Corona yafunze amayira, ifunga n'amakiliziya, ariko ntabwo yafunze imitima, ntabwo yafunze ubuzima, ntabwo yafunze urukundo. Aha ngaha rero dukomeze urugendo twishingikirije umubyeyi, kandi koko tumwiyambaza tumwizera. Yatubwiye aduhaye ishapule y'ububabare 7 hariya, ntabwo ari ukuvuga ngo nimundirire narababaye, oya, ahubwo dufatanye na Yezu kumva imvugo y'umusaraba, ndabafasha.
ni ugutekereza inzira y'umusaraba ya Yezu Kristu, kandi uwo musaraba si umusaraba w'isoni, ubu ni umusaraba w'ikuzo buri wese ahetse ku buryo bwe buri munsi dukurikiye Yezu, ku buryo rero witagatifuriza aho ngaho buri munsi aduhaye urugero kandi akaduherekeza. Ni ukuzirikana rero Yezu n'ubwitange bwe duciye mu mutima wa Yezu Kristu washyikiriye uwa Yezu kurusha uwacu. turagushimiye Padiri François, twibutsa ko amabonekerwa yabaye i Kibeho ari amabonekerwa yemewe na Kiliziya Gatolika. Turanashimira ko mu bakobwa batatu nibura harimo umukobwa umwe ukiri i Kibeho, akaba ari ikimenyetso cy'ayo mabonekerwa ndetse n'ubutumwa bukomeza. Turashima Kiliziya yemeye ariya mabonekerwa y'i Kibeho, namwe niyo ya mbere muri Afurika ndakeka, nta handi yabaye muri Afurika kugeza ubu, nta handi. Akaba ari amahirwe y'abariho iki gihe, twebwe amahirwe adasanzwe. Twagira ngo rero dusoze ikiganiro cyacu, Padiri uduha umugisha kandi tubwira abatureba bose ko randevu ni kuwa gatanu, ni kuwa gatandatu i Kibeho. Murakoze. Murakoze cyane. Nanjye nshimiye abari badukurikiye bose kuri Pacis TV, kandi nshimira n'ubuyobozi bw'iyi televiziyo, namwe twafatanyije hano muri studio iki kiganiro tugejeje ku bavandimwe. Nshimira n'Imana yakomeje kutumurikira, yabanye natwe. Yezu Kristo yaranabidusezeranyije, ari kumwe natwe iminsi yose y'ubuzima bwacu kugeza igihe isi izashirira. Nyagasani Yezu nabane namwe kandi muhorane. ushobora byose, nyir'ubuntu budashira, naduha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Ugira amahoro n'ibyishimo bya Kristo. Amen.